naje rero kubagezaho uyu mushinga mpamya neza yuko wamaze kubageraho kubera ikoranabuhanga ntabwo bikigoye, ariko kubatumira ni ikimenyetso cy'uko nawe ushyize ku mugaragaro ibitekerezo nzashingiraho kugira ngo abanyarwanda bamenye aho icyo mbifuriza. Gutangaza uyu mushinga bituma abantu badakomeza kwibaza cyane kuri Mpayimana Philipo, ahubwo bagatangira kwibaza icyo agamije mu by'ukuri, icyo yifuriza u Rwanda mu by'ukuri. Mwarakoze kuba mwarakunze kunyibazaho, noneho ubu ngubu nifuza ko mwakwibaza ku byo nifuriza u Rwanda. Abanyamakuru namwe nizeye yuko muzi ikintu cy'ingenzi kiba gikwiye kujya imbere mu makuru yayo. Habaye byinshi ku byerekeranye n'imibereho yanjye n'ubuzima bwanjye ku giti cyanjye, n'uburyo ngenda mu mujyi wa Kigali, ngenda muri moto, mbayeho mu rugo rwanjye, imfura n'abana. Hari n'ibindi byinshi buri wese afite ibintu akora mu buzima bwe, ariko hari n'ibindi aba yifuza mu bitekerezo bye, aba nifuriza n'abanyarwanda, ari nayo politiki nyayo. Haba abanyamakuru nizera neza yuko mufite ubushobozi bwo gutangira kuganira n'abanyapolitiki, mukaganira ku byo bifuriza u Rwanda mu bitekerezo byabo nyamukuru n'amahire. Kugeza ubu ibintu biragenda neza, dukomeje gutegura kandidatire, twegeranye ibisabwa. Guhera kwa gatanu w'icyumweru gitaha tukaba twemerewe gutangira gusinyisha abantu bashyigikiye umukandida wigenga, ari jyewe n'abandi ngo bariho bagenda baboneka igihe kirageze. Tukaba rero duhuye nyuma y'amezi 3 bitangaje. Nabitangaje ku itariki ya mbere y'ukwa mbere, ku itariki ya mbere y'ukwa kabiri bageraho hano mu gihugu. Mu mezi 3 rero mushobora kumbaza muti wakoze iki? Uyu ni umurimo uje kubatangariza ko nakomeje kuganira n'abanyarwanda no gukomeza gusesengura ubushakashatsi nari nsanzwe nkora, kugira ngo niyemeze neza koko niba ibyo nifuriza u Rwanda narabitekerejeho nitonze. Kuba rero biri mu nyandiko ni imwe mu kimenyetso cyerekana ko nifuza ko bigira ireme. Namwe ndabizi ko nubwo abenshi ibinyamakuru byanditse bitagifite umwanya, dushatse twabigarukaho. Namwe mugiye mufite imbuga zikorera kuri internet, mukagerageza gushaka uburyo mwanagira n'ibyanditse, nubwo bihenda rwose, ariko inyandiko ntizigera isibangana, ntizigera ibura agaciro. Nkaba rero mu magambo make nk'uko mubibona kuri urwo rupapuro, mu magambo make ingingo nyinshi nshyira imbere nizijyana no gutsura demokarasi. Hari benshi bagiye banambwira bati uzafata umwanya munini kugira ngo abanyarwanda basobanure icyo ari cyo demokarasi. Ni intambwe ya mbere nyine kubasobanurira bakumva demokarasi. Yewe nkaba nanifuza yuko ducengera no mu muco nyarwanda tukayiha umwanya. Niyo mpamvu hari ingingo yo kwiyemeza kwivugurura kugira ngo tuyishyiremo, tumenye ko ari bwo buryo bw'ubuyobozi bubereye isi, bubereye ibihugu byose by'isi yose. Ntabwo ari ikintu cyahimbwe n'abanyaburayi, ni ikintu cyahimbwe n'abanyabwenge bamwe babitekerejeho kera b'abagereki. Noneho kugeza ubu tukaba buri gihe tugenda dushakisha uburyo twakwisanisha n'icyo twifuza cyaba cyiza ku buyobozi bwacu bw'ibihugu byacu mu Rwanda cyangwa muri Afurika.
nkaba iyi ngingo nyitindaho kuko mvuga nti aho tumaze kugera ku Rwanda dukora ibyiza twiyerekana neza dushobora no gutanga urugero mu rwego rwa Afurika. Ikintu nifuza ko twatangaho urugero ni ikihe? Cyane cyane guha icyizere abantu baba bari ku buyobozi ko guhinduranya ubutegetsi nta ngaruka bigomba kubagiraho. Ibyo bizatuma abari ku buyobozi bahora bitwararika gukora neza, kubera yuko nta mpamvu yo gukorera ku bwoba, kubera ko bazaba barahawe cyo nakwita garanti yuko nyuma yabo nta kibazo kizaba. Icyo ni ikibazo kibangamiye Afurika yose. Tukaba umukuru w'igihugu dufite mu Rwanda ari umwe mu bujuje ibyangombwa byo kuba iyo ngingo ashatse ko tuyishingiraho guhinduranya ubutegetsi byagenda neza, noneho nka bumwe mu bakandida bashobora kwiyamamariza uwo mwanya. Ku cyerekeye demokarasi kindi nicyo mu Gifaransa cyangwa mu Cyongereza bakunze kwita decentralisation, naho hari impinduka nifuriza abanyarwanda. Nandika mvuga nti abayobozi b'u Rwanda abenshi kuva ku rwego rwo hejuru, yenda ntavuze umukuru w'igihugu, kugera ku rwego rwo hasi, kubera ko umukuru w'igihugu muzi ko abaturage bose bamwiyumvamo yumvikana kandi nyine ariko gukemura ibibazo byabo byose hatagize igihinduka mu buryo demokarasi ishinga imirimo abayobozi byaremera cyane byakomeza kuremera. Niyo mpamvu guhera ku rwego rwo hasi kugera ku murenge tugomba kubumvisha ko ari abakozi b'abaturage, guhera ku rwego rwo hejuru kuri guverinoma kugera yenda nko kuri meya w'akarere bakomeza bakaba abakozi ba leta nta kibazo, noneho bikagira aho bihurira bituma abaturage rwose baganira n'abaturage babo n'abayobozi babo ku nzego z'ibanze. Aho murumvikana yuko ari impinduka ikomeye cyane, kuko uragenda ukagera ku muyobozi w'umudugudu, umuyobozi w'akagari, ndetse akagari gashobora kutazaba ngombwa, umuyobozi w'umurenge, bose iyo bari baganira n'abaturage ikiba kenshi kibashishikaje no kubabwira amabwiriza ya guverinoma, icyo leta yifuza ko bageraho, kubera ko n'ubuyobozi bwiza turifuza ko mugira gucya, ni byiza bizakunda byiza. Noneho binanashoboka yuko bazajya bahagarara imbere y'abaturage bazi neza yuko ahubwo ese abaturage bite, murashaka iki, ibibazo byanyu bigeze hehe. Urumva ko abaturage noneho bikazajya biva hasi ku buryo abadepite n'abayobozi b'inzego zo hasi baba rwose ari abantu bakorera abaturage ijana ku ijana, ribarimo yuko bazazamuka bajya kwa meya w'akarere, kubera ibyo abaturage bazaba bababwira bati bibatuma dusinzira, dore ibi n'ibi nguko demokarasi ikora. Hakaba rero nyine hejuru y'iyo ngingo ya demokarasi ibindi noneho bijyanye no gukemura ibibazo bimwe navuze ko nyine hari ibibazo bitashoboye gukemuka kugeza ubu, bishobora byabaye impamvu nyine yo gushinga kwiyemeza kuvuga dutingiye gutanga undi musanzu. Muvuga ko mvuze icya mbere cyane cyane ni demokarasi, none icya kabiri noneho ni ibibazo nyine biriho bitakemutse, cyane cyane igitanya abanyarwanda gituma u Rwanda kugeza ubu rufite impunzi nyinshi hanze. Kuva muri 1959 impunzi zagiye hanze, 1994 zibisikana n'izindi zigenda, ku buryo kandi n'ubu abantu akantu karakoma ukumva umuntu ahindutse impunzi. Nkaba rwose kuba jewe ubwanjye narabibayemo, nagera mu Rwanda nkumva ukuntu kuba umunyarwanda uri mu gihugu cyawe ari ibintu byiza. Aba nibaza igituma abantu bakomeje kuryoherwa no kwitwa impunzi. Yewe nkumva iryo zina ridakwiriye ku munyarwanda, ridakwiriye ku gihugu giro gitera imbere. Ariyo mpamvu mvuga nti jewe nzifuza ko duha ijambo tukumva neza abantu bitwa impunzi n'ababujyamo ikibazo baba bafite, icyo bashaka ko gihinduka mu butegetsi. Atari ngombwa gusa ko tubabwira ngo dufite ubuyobozi bwiza, ngo dukora neza, tuzamura igihugu. Oya, tukababwira duti muri abanyarwanda aho muri u Rwanda murwiyumvemo, mwishyire mwizane. Ni ibintu bisaba kumvisha
ko leta uko ikora kugeza ubu hari ibintu bigomba guhinduka. Hariyo mpamvu nyine umuntu cyangwa se ishyaka rigira ritya rikavuga riti kiza imbere undi murongo nifuza ko bantorera. Kira ntabwo ari ikibazo kiba cyoroshye kuko giyewe nkunze kuvuga nicyo kibazo gikurura intambara muri Afurika. Hanyuma hejuru y'icyo kibazo rero cy'ubuhunzi hari rero n'ibindi bigomba guhinduka mu mibereho y'Abanyarwanda. Kugeza ubu imibereho y'Abanyarwanda yewe nkaba narayize nkavuga nti kugeza ubu niba ibintu bigenda neza hari umurongo bashyizeho. Noneho nkibaza nti ejo uyu murongo ururaganisha hehe? Uyu murongo aho uri uganisha ku giti cyanjye nabonye abantu benshi bakomeye bafite ubushobozi, bafite ubukungu, bafite ubuyobozi bicaye neza muri foteye bameze neza. Bishobora kuhinduka nk'ubukonde bagakomeza bakikirira, abakennye nabo bakaguma mu bukene bwabo bigakomeza kuba gutyo. Ntawakwifuriza ubukene karande Abanyarwanda. Niyo mpamvu imibare yose itangwa yuko ibintu bigenda neza hari ubundi buryo bw'uko imibare ishobora gukomeza ikagenda neza, kandi hari ikintu cyitwa ubufashanye, gufashanya, solidarite. Gufashanya ni ugusaranganya ubukungu. Ibyo ni ibintu bishoboka. Hakaba rero hari ingingo nyinshi cyane shingiraho mbabwira nti leta nshya nyuma y'amatora cyane cyane muranabireba muri kino gihe. Abayobozi ubwabo bariho kuri iki gihe bariho baricira urubanza ubwabo buri munsi berekana ibintu bikomeye bati rwose n'ibiki. Ejo bundi hari umudepite wavuze ati amateka azabitubaza niba dukomeje gutya. Ibamura iki ntabwo hari abadepite benshi bagira gutya bakavuga bati ibi ko hari amakosa ari bagasa n'abavuga bati ibintu birakomeye. Twebwe rero nabyo tubirebera hanze kubera iki si tutabivuga twemeye. Tukavuga tuti niba abantu barahawe imyanya bagahabwa imishahara bakaba bameze neza, ese baratekereza iki ku bandi batameze neza? Ese bizakomeza gutya? Niyo mpamvu umurongo w'ubukungu, umurongo wa politike y'ubukungu muri iki gihugu aho uri ugenda ugomba mu minsi iri imbere guha umwanya abayobozi, abanyapolitike. Nifuza yuko baza mu ruhande rwanjye tukavuga duti ese twa kampani duto, ese abaturage, ese abantu bakishakisha ko musa n'ababibagira. Ibi byemezo byinshi bigiye bifatwa muri no minsi biraduha ishusho y'ibizakomeza gufashwa mu minsi iri imbere niba batazirikanye iyi gahunda nyine yo gusaranganya ubukungu. Ntabwo rero ari ababufite bazabyibwiriza, niba atari twebwe n'abandi baturage n'abanyapolitiki bazazamura iryo jwi bakavuga bati none se niba umusaruro mbumbe w'u Rwanda muri kino gihe bawubarira ku 600 ku mwaka ku munyarwanda uwo ari we wese, iyo mibare yo bayitanze mwebwe abanyamakuru, twebwe twibaza uko umunyarwanda uwo ari we wese ufite ubushobozi bwo kugira uwo musaruro ari bangahe mu gihugu? Ni bake cyane. None se ko bitubutse? Nicyo cyerekana yuko igihugu ni gikire ariko n'abagituye dukire. Icyo ni ikibazo gikomeye mwebwe ubwanyu mushobora kwicara muri redaction zanyu mukabara mukavuga muti batangaje ko umusaruro mbumbe w'umunyarwanda uwo ari we wese, ni ukuvuga umunyarwanda uwo ari we wese n'umwana uri mu mugongo baba bamubaza yinjiza ku mwaka 600, ni ukuvuga ku kwezi 50,000. Umunyarwanda uwo ari we wese baba babaze n'uri mu cyaro kure bajanishije. Nose ibyo 50,000 bisaranganijwe mu banyarwanda ni gute twaba tukiri mu murongo w'ibihugu bikenye ku isi? No, murumva rero uko twakwishimira gukira kw'igihugu cyacu
ariko tukanasaba yuko n'abanyarwanda bakira. Ibyo rero ntabwo biri muri umurongo waho tugeze, ahubwo nibijye mu murongo w'ejo hazaza. Bityo rero kugira ngo bigerweho nyine hari amavugurura saba navuze ivugurura ry'umuco, hakaba n'ivugurura ry'ubuhinzi, hakaba n'ivugurura ry'imibereho myiza, hakaba n'ivugurura ry'uburezi. Aha hose dushobora gusoma nyine uburyo bivugaho ku buryo burambuye. Ni ibitekerezo ariko nyine ni ibitekerezo bigomba kuganirwaho mu gihe cy'amatora. Igihe cy'amatora ni igihe umunyarwanda wese, umuturage wese asanga, kubera ko nyuma y'amatora abayobozi baba bagomba gukora ibyo mwabatoreye. Nta wundi mwanya wo kujya impaka, baba bagomba kubakorera ibyo muba mwarabatoreye, mukazongera guhana randevu mu yindi myaka 7 cyangwa mu yindi myaka 5. Ubwo rero hari abanyamakuru benshi bakomeze kumbaza ikibazo kijyana n'ubushobozi n'ubukungu. Niyo mpamvu ntabwo buri wese waje hano mubonera kano gatabo, kuko aka gatabo gatwara nibura amafaranga y'igihumbi kugakoresha, ariko ibi karimo biri kuri ku mbuga n'abatangarije mwese murabibona. Ni ukuvuga ko ibibazo byo gusobanurira abanyarwanda icyo ari cyo demokarasi ugenda mpura nabyo muri aya mezi 3, sinabahisha ko ikibazo cyo kumvisha abantu ko demokarasi ari ubuyobozi bw'abaturage, nyine bushyirwaho n'abaturage, abaturage bagatanga ingufu zo kugira ngo bujyeho. Mukaba mwese musabwa kumva ingufu, niba nyine muvuga muti reka turebe ibyo ashaka kutubwira. Iyo nsabye rero inkunga abaturage, jewe nzi neza ko ntabasabiriza, nta soni na nto bindera. Niyo mpamvu kugira ngo umuntu akore ibintu nk'ibi akoresha ku mufuka we, kugira ngo bibagezeho akoresha ku mufuka we. Ariko hari abambwiye bati uraduha itike kubera yuko ni business. Ntabwo ari business, politike si business. Politike si business. Ni ukuvuga yuko naretse umurimo nkora kugira ngo nze mbakorere, nimwe ba boss. Niyo mpamvu munyihanganira niba buri wese atari ubona kangaka, ariko birahari. Uzavuga ati Mpayimana nangezeho kagatabo yateguye, azohereze umubitsi wacu 1000, azakamuha rwose nawe akageze ku bandi. Ni igiciro cya photocopy gusa. Murakoze, nkaba niteguye kuganira namwe, cyane cyane nicyo cyanzanye kubasubiza ibibazo bimwe na bimwe, kuko kuba mubifite byo ndabyizeye ko ibi byanditse aha mwese mwabidawunilodinze, mwabivanye ku mbuga mukaba mubifite. Murakoze cyane. Sawa ndabumva. Nabanje kubashimira ko twari tudakererewe, tukaba turi bwihe iminota 45 yo kuganira. Noneho ariko si ukuvuga ko ndi bwange gusubiza ibibazo byanyu rwose, nta kibazo. Reka rero tuganire. Mwakoze. Gakwaya nkorera Rwanda News Agency National Canada. Nuba demokarasi maze kuducengeramo, kandi n'iryo jambo batangiriyeho uvuga ko nicyo kintu cyabizashyira. Ariko mu Rwanda dufite ubu ngubu ikintu nk'uko bibona dukeneye ni amahoro, kuko twarahungabanye. Demokarasi ni ubwisanzure ubwo ibyo ushaka, muri Anglia babivuze ubibona, ariko ni na nziza nyine kugira ijambo, nturengane, ntukane ijambo, ibitekerezo kandi tukumva. Ariko se nyakubahwa kandida kuri perezidansi,
ko abaturage babona ko ugendera kuri moto. Icyo kibazo uzacyumvisha abaturage gute, bazacyumva gute? Muri ikibazo ugaragaza ko ushoboye ibintu uri kandida independent, uracyari jeune ariko urakunda igihugu, urakunda n'abantu kandi ufite ibitekerezo innovative, ni byiza n'amashanzu. Ariko twereke strategie yo kumvisha abaturage kuzanye impinduramatwara imikorere, imyifatire kuri revolutionnaire. Mutamukundira umutungo afite, ahubwo abashaka gufatanya nawe bagushyigikira, bakurikirana umurongo wawe. Strategie urumva bihagije kugira ngo abaturage bazakumve. Urumva nahagaragara aho ngaho. Mureke mwite kereka niba byenda gusa ku buryo n'undi yahita akikurikizaho, reka mpite gisubiza n'ibyo byiza aho gufata donc nkuko nabibabwiye, hari umushinga wo kwiyumvisha icyo ari cyo demokarasi. Ntabwo bizaba ari ibyo gukusanya abantu, cyane cyane ko no muri Afurika nyine dufite ikibazo cy'uko twaciwemo ibice byinshi. Afurika bayigabanyamo amoko, abantu, uturere n'ibiki byose, ku buryo demokarasi muri Afurika iragora. Hari benshi rero bahisemo bavuga bati yenda kugira ngo ukusanye abantu ni ukubaha amafaranga, ni ukwerekana yuko ukize. Iyo ni inzira imwe, ariko navuze yuko iyi nzira y'ingenzi ya mbere ni ugusobanukirwa nuko ubu demokarasi nyine ari ubutegetsi bw'abaturage bushyirwaho n'abaturage kugira ngo bakorere abo baturage. Kuri icyo kirecyo kijyana n'ubushobozi no kuba umuntu agenda kuri moto, ndakeka ko ni imwe mu buryo bwo kwiyumvisha icyo ari cyo. Nari mbizi neza yuko nzakoresha ubwo buryo. Ni ukuvuga yuko icyo nashyize imbere ni uko abaturage bazamenya nyine ko ari bo bishyiriraho ubutegetsi, nibo batanga ingufu. Ntabwo najya imbere y'abantu mbiyemeraho ngo nzabateka kubera ko mfite amafaranga menshi. Ndakeka ko iyo mubaza icyo kibazo nicyo muba mushaka kuvuga. Niba rero hari abantu bafite za miliyari mu gihugu, nta muntu wigeze ababuza gutanga imishinga. Yewe icyo kibazo mutindaho, ahubwo sigaye mbaza abanyamakuru nkababwira nti ese nta bindi bibazo bindi mubona dushobora kuganiraho, cyane cyane ko mba nabishyize imbere ku mugaragaro. Icyo rero rwose ntimugire impungenge kuko ni ikibazo gishingiye ku myumvire, kandi nimushaka abanyarwanda nibashaka kuguma mu myumvire ya mbere uko bisanzwe mbere, tuzakomeza nyine tumare twese igihe cyacu duharanira kugura imodoka nziza, duharanira kubaka inzu nziza, hanyuma igihe cyo gusenyuka dusange tutarayikoze fondasiyo nini cyane, fondasiyo mu bitekerezo, fondasiyo ku bantu bafata umwanya wo kwiga ibibazo. Hanyuma ubwo niyo mpamvu numva atari ngombwa ko tugitindaho cyane, kuko abantu batwara moto ndabubaha, ni impamvu ikomeye cyane tutagomba gutindaho. Yewe rwose icyo kibazo iyo abantu bagitindaho ndavuga na ahubwo ikidutwara iminota myinshi, ariko niba hari ibindi umuntu aba yarigejejeho kandi byonyine ko kuba ahagaze agihumeka yabateguriye umushinga nabwo ari ubutwari, kuki ibyo batabishyira se mu murongo w'ibyo bamushimiye. Murakoze. Nitwa Ndayishimiye Justin kuri Radio Voice of Africa. Mu by'ukuri ibyo urimo kugaragaza uragaragaza ibintu bimeze nk'ingamba, ariko ntabwo uri kugaragaza neza ibibazo ngo ubyinjiremo uvuga ko wakemura. Uravuga uti kampani nto ntabwo zisa n'izirengagizwa, hari ubushakashatsi wakoze kuri ibyo bibazo bishingiye aho ngaho. Reka nafate nk'urugero rumwe. Uravuga uti ikibazo cy'ubuhunzi ni kimwe mu bikunze gutera intambara muri Afurika, kandi ukagaragaza ko u Rwanda narwo muri iyi minsi rwugarijwe nacyo.
hari impungenge ko u Rwanda narwo rushobora kuba rwabona n'icyo kibazo cy'intambara mukaba mushaka kuba mwakumira cyane mukemuye icyo kibazo cy'ubuhunzi mukumira nk'intambara yenda kuko mwavuze ko Afurika ikibazo cy'ubuhunzi gikunze kuba intambara kuri Afurika mubisobanurira aho ngaho. Icya kabiri uranyemerera mfatire kuri press conference wakoresheje kuri Demira uheruka wavuze ko itangazamakuru ndabyibuka ikibazo wasubije mu Gifaransa ko ari kimwe mu byo wakibandaho mu kuzamura itangazamakuru muri iyi minsi byateye imbere, hari inzego nyinshi bishyigikira, harimo ibihe bibazo ubona mu itangazamakuru wumva wakemura ko muri iyi minsi naryo riri mu nzego ziri kugenda zizamuka wabigarutseho ubushize turi kuri Hotel Demira niba ubyibuka ibyo bibazo byombi muduhere clarification. Byerekeye ubukungu iyo uvuga ni hari amakampani matoya ni ibintu murambaza mutetse wabikozeho ubushakashatsi kugeza ubu uyu mushinga wose nabatangarije ni ubuzima bw'abanyarwanda narebye nabayemo kandi naganiriye n'abantu kandi ni koko ubushakashatsi nakoze nyine buri urwego bibatangarizaho si ngombwa ko mvuga nti nakoresheje nifashishije ikigo cyo muri Amerika ariko ibyo namwe mwirebera buri munsi iyo mubona tuvuge duhereye nko ku kintu cyiteza cyamunara cya buri munsi cy'abantu baba bahombye ni ukuvuga ko haba hari abakomeye bagura abato bahombye. Iyo dushingiye ku byemezo bifatwa buri munsi iyo bavuze bati abazunguzayi babafatira ibyemezo aba ni abacuruzi bo hasi, yego hari ibyo biba bigomba kugeraho ariko muzi ko ubu buryo bifatwa harimo bitaranoga. Iyo turebye iby'ubuconsho nako nashaka kuvuga second hand ibintu bya abacuruza nk'ibintu nyine birabye bafatira ibyemezo bati tugiye kuzamura imisoro ko haba hari inganda zikomeye bahaye amasoko kugira ngo abacuruzi bato nuko ko bashobora guha umwanya uruganda rwinjirishije miliyoni 10 nubwo ruzasora menshi ariko bagafunga nk'abantu 100,000 cyangwa se abaturage miliyoni bakuraga ubuzima bwabo mu murimo bakora. Izo ni kampani ntoya, no kuvuga ko igihe politike itazamura byombi cyarimwe kandi ntiyabikora tutagiye mu ruhando ngo tubibibutse twebwe abanyapolitiki muzajya muvuga ngo bahanganye na leta, mupfa kutavuga yuko turwanya leta. Abanyapolitiki bahanganye na leta bazamura ibibazo iba itangiye gushyira ku mwanya wa kabiri bakabishyira ku mwanya wa mbere. Naho ngaho abafite za kampani nto n'abaturage bato cyangwa se iyo twinjiye nko mu buhinzi, iyo bafata ibyemezo byo kubwira abahinzi bati mwese uko muri igihumbi cyangwa muri miliyoni nimuhinga ibijumba cyangwa nimuhinga ibirayi, ese mu by'ukuri twibaza niba babikorera inyungu yabo bahinzi cyangwa bayikorera uruganda ruba ruzakora ibirayi baba bamaze gushyiraho. Niyo mpamvu urwo ruganda ruzakora ku bijumba mu rugero rufite inyungu, ruzinjiza amafaranga menshi mu gihugu n'ibyo koko, ariko bazabuza umuturage guhinga amasaka yagomba gukuramo igikoma cyangwa se akoramo we abona agikeneye bamuhingisha ibijumba. Niyo mpamvu mu ubukungu niyo shingiro ya politiki y'igihugu. Ibintu biba bigomba buri gihe kwitabwaho icyarimwe. Ufite kampani ikomeye cyane ntaryamire ufite kampani ntoya, ahasigaye cyo kuzajya mu mibare cyangwa kuzajya ntabwo ari ngombwa kuvuga ngo mpagurutse ndega leta kubera kugira ngewe mpagurutse nerekana ko umurongo uri igenderaho mu minsi mike abakomeye cyane bashobora guhonyora abari hasi. Ku cyerekeye iby'intambara byonyine duhereye ku mateka y'igihugu cyacu
tukicara muri laboratoire zacu z'ubusesenguzi. Abenshi muri hamwe ze social sciences, nizere ko no mu itangazamakuru hari benshi biga imibare basigaye bajyamo, ariko nzi ko abenshi muri mwe bize social sciences. Mwakwibaza muti ese intambara yo muri 1994 yatangiye muri 1990 yaturutse he? Ese imyaka twavuyemo kuva muri 1959 kugeza muri 1990, isomo twabonye intambara yatangiye muri 1990, bari batangiye guheza impunzi hanze, batakizitayeho, intambara iraba, dore irangira neza bitagize ingaruka mbi. Ariko se noneho ubu ngubu ko twafungutse amaso, icyo kibazo cy'impunzi cyararangiye, bamwe barinjiye abandi barasohoka. Ni ukuvuga ko intambara kuvuga ko ishobora kongera kuba, ntabwo ari ukuvuga ko ndi mu ruhande rwa Nahimana Thomas washinze guverinoma leta, cyangwa se n'abandi bose ba RNC. Abantu mwese murabisoma bavuga bati oya niba impinduka zitabayeho tuzafata intwaro. Ntabwo kubivuga ari ukwifuriza igihugu cyacu intambara, kubivuga no kuvugisha ukuri, no kubivuga yuko wagize umwanya wo kubisesengura ukavuga uti ari abantu bafunze umutwe, bafunze umutima hanze, nta kindi bagitekereza ntibacyumva bavuga. Ni muri uyo mpamvu dushobora kwiyemeza tukavuga duti u Rwanda ruratera ntiruterwa. Ntimuzigera mubona impamvu yo kudutera, kuko niba ari demokarasi mushaka nimuze muyikore. Icyo jewe nashyizeho mvuga nti mu gutsura demokarasi no guhuza ubumwe bw'abanyarwanda no kubaho ubwisanzure mu gukora politike, birumvikana ko nta muntu uzashingira ishyaka hanze ngo ashyire quartier general hanze ngo avuge ngo ishyaka rye riri hanze, ahubwo naharanire kugira ngo iryo shyaka rigire icyicaro mu Rwanda. None hari amashami ari hanze, aba amashami y'umutwe uri mu gihugu. Aya mashyaka yose ari bita za RNC, za FDI, za Ishema Party, ariya yose mwese twumvikane n'abanyarwanda bayari. Niyo mpamvu bagomba kumva ko bafite uruhare mu majyambere y'igihugu, bagomba kwivanamo izindi nzira, nta zindi nzira zindi zishoboka. Naho kucyerekeye kitangazamakuru, ndetse ejo niho twari twagize umunsi mukuru w'itangazamakuru, nongeye kubisubiramo intego imwe iri muri izi ngingo nashyizemo, cyane cyane bishingiye kuri ruswa n'ubutabera. No kuvuga ko itangazamakuru ni ishingiro ry'ubutabera mu gihugu, ni ishingiro ry'ubutabera, kuko ibyo mukora byose nibyo ubutabera buheraho buvuga bati ibintu biriho biraba gutya na gutya gutya na gutya. Muri abaturage byanze bikunze, muri ubuyobozi bwa kane nk'uko babivuga quatrième pouvoir, ni ngombwa ko tubiha umwanya. Niyo mpamvu mu rwego rw'ubukungu hari ingamba nasabye ko buri munyarwanda, buri muntu wese yagira ikimutunze kigaragara cyiza. Buri murimo wose wagira ikiwuhemba ukahemba. Nuvuga ko hari imwe mu mirimo dushobora kugereranya n'abakorerabushake cyangwa se nk'abahanzi. Uziko nk'umuhanzi mbere yuko igihangano cye gisohoka akora imyaka n'imyaka atarahembwa n'ifaranga na rimwe. Ni kimwe namwe umurimo w'itangazamakuru, ntabwo ari umurimo muzagenda ngo mushore 100,000 ejo mwunguke 200,000. Harimo rero benshi basigaye bashinga itangazamakuru bashinze bavuga bati tugiye gushora muri ruswa. Hari abantu bafite amafaranga menshi, tuzagenda tubatunge mikoro, baduhe 10,000, baduhe 100,000, natwe dukire. Jewe nifuza yuko itangazamakuru ryakubahwa, abakozi b'umwuga w'itangazamakuru bakaba bamwe mu ba mbere bafite uburenganzira ku mfashanyo zingana nibura n'umushahara w'ifatizo buri mukozi afite uburenganzira. Kuko niba uri umukozi ukaba uri umunyamakuru, ufite uburenganzira kuri uwo mushahara fatizo, kandi
umutungo w'igihugu uturuka mu bintu byose bijyana n'itangazamakuru birahagije kugira ngo bavanemo inkunga zibafasha gukora umwuga wanyu, icyo mu gifaransa bita industrie de la culture, cyangwa mu cyongereza cyangwa no mu zindi ndimi, mu kinyarwanda navuga ibikorwa byose bijyana n'amakuru byinjiza amafaranga menshi cyane mu gihugu. Tuvuge nk'aba bakoresha MTN, aba bakoresha za Airtel, za Tigo, mutavuze ngo mwandike kuri ziriya bandoro zabo babaha buri munsi, zaba zimaze iki? Nta muntu wazongera gukenera internet. Televiziyo abahora bashinga buri munsi, mwebwe mudashyizeho amakuru, ninde wavuga ngo arajya kugura Star Times? Niyo mpamvu ubukungu bw'igihugu uko bwinjira niko bugomba gusohoka bujya mu baturage. Hari ikintu bita mu bihugu bimwe na bimwe bita redevance audiovisuelle, ni ukuvuga imwe mu misoro y'abaturage hari umwe abaturage bagombye gutanga kugira ngo ikigega cyo guteza imbere itangazamakuru kigira amafaranga yinjiye. Ibyo bikazatuma mubaho mwiyubashye, mujya mu biganiro mujyamo n'ahantu mugiye mufite itike mwahawe n'abayobozi banyu, mutagiye kugira umuntu musaba amafaranga, niho na ruswa izacika. Iyo rero salary minimum mwifiteho uburenganzira ku bwanyu. murakoze kanda president muri runo rupapuro badushyize imbere aho banditse ngo ugomba gusubiza ubutegetsi abaturage bambuwe mu myaka ijana na 20 ishize. iyo ubara gutyo uhera kuwuhe mwaka ukageza ku wuhe? Ikindi fate calculatrice turebe ko igitabo cyasinywe ku itariki ya 18 reka nkomeze. Ikindi kibazo cya kabiri, mu bintu uvugura bivuga mu buryo vague cyangwa teorique, mu rurimi rw'igifaransa kimwe n'ikipe muhanganye, ikipe iri ku butegetsi ifite ibikorwa ifatika yakoze byivugira, kugira ngo bimwe murabizi umunyapolitiki. Hari nka Girinka, hari mitiweli, hari viyopi, hari umutekano uri mu gihugu hose, n'abazungu barabagenda n'ukuntu batinya abantu. Ibyo urabibona. Niyo demokarasi uvuga irahari kuko nta gikorwa bataburira abaturage. Ubwo rero mu by'ukuri ufite atake cyangwa gusatiriza bungana iki bwasenya defense y'uwo muhanganya we, ikipe ihagaze neza ya FPR, ndetse n'umukuru yageze kuvuga ko ikipe itsinda simbura. Icya gatatu, uri kunenga ubuhunzi ko butameze neza, haba hari abagihunga ndetse n'abari hanze bakaba bataraza. icyo wakora kirenze icyo leta yakoze cyo gushyiraho minisiteri ibishinzwe, wowe uramutse ubaye perezida washyiraho minisitiri bangahe kugira ngo kimure ubukungu? Ikindi, nk'umuntu wabaye umunyamakuru wagiye unenga ibyo abanyamakuru bagomba kuba barakoze, wowe nk'umunyamakuru ugeze utanguye umusanzu mu bintu bibera mu gihugu, ibyo by'umutekano, ibyo by'ubukungu butagenda nabi, n'uwo umusanzu watanze kurenga ikaramu yawe nk'umunyamwuga. Ikindi nanone, uri kunenga ubutaka ko budasaranganyijwe neza, kandi dukurikije ko politiki imeze, ubutaka bwarahujwe ndetse umusaruro hari abashima kurengereye. wowe ubaye perezida wazana akahe gashya? Akanyuma ndabona igihe ari gitoya, sinzi we niba ubona ari kinini. Muri iyi minsi mike ushigaje uzaba wageze ku ki kugira ngo werekane gahunda zawe n'ukuntu abanyarwanda bakujya inyuma ari benshi? Murakoze.
ni byiza guhera kuri iki cya nyuma kuko kirampangayikishije, ni na byiza kukibaza. Ariko uburyo amatora na kampanye biteguwe mu Rwanda bifite amategeko n'amabwiriza yateganije ko bigomba kuba mu gihe gito. Badusobanuriye yuko byose bijyana n'igihe n'ubuzima n'imibereho y'igihugu cyacu, tugomba kubikora muri ubwo buryo. Ni ukuvuga ko ubwanjye nashoboraga kuba naratangiye kampanye no muri 2010 na kangahe, yenda tuvuge ngitangira gutekereza icyo gitekerezo ku itariki ya mbere y'umwaka ushize, y'uyu mwaka nkibitangaza, nagombaga guhita ntangira kampanye, nagombaga guhita nkoresha amanama, hasura abantu, ariko ibintu tugomba kubikora uko amategeko n'amabwiriza abisaba. Icyo gihe rero kukimbaza je nta bubasha mfite bwo kucyongera, nzakoresha ubushobozi bwanjye mfite, hanyuma bizagenda nk'uko igihugu kibyifuza. Ukiri aho ngaho urabona uturere twose uzatunyuramo? Ubwa mbere bigeze gushaka gutanga iminsi mike cyane kurushaho, nyuma bemera gutanga iminsi 30. Ubwanjye iyo mba ntabona bidashoboka, mba narahise ntangira gutanga ikirego, nabyakiriye uko babisohoye. Haba iminsi 30 bishoboka kurangiza uturere 30 mu Rwanda. Hari izindi ngingo ziri mu mabwiriza zigoye ntavuze cyangwa se nzivuge, ntabwo izigoye ari iminsi 30. Izigoye nuko muri iyo minsi 30 bampaye kuzenguruka uturere 30 tw'u Rwanda, bansaba kugira ahantu hamwe gusa nkorera mu karere, kandi nkatangaza. Ni ukuvuga ko niba hano muri Nyarugenge shyize icyicaro hano kuri plateau, ko ariho nakirira amasinyatire y'abansinyira, abantu bari mu Gatsata sinshobora kujya kubegera. Urumva ko hari ingingo, hari amabwiriza batanga, ukavuga utese barashaka korohereza umukandida cyangwa kumugora cyangwa kugira gute. Ariko ibyo byose dukoresha ubushobozi dufite, tuzabirebera mu musaruro. Niba bazi ko umukandida umuntu uri mu Gatsata ushaka kunsinyira azibwiriza akavuga ati reka ngende, we wazicara avuga ati si uwo mukandida utaza iwanjye ngiye kubera iki ngenda. Urumva ko n'urugendo ariko tugomba kwemera, niho ikigero cya demokarasi yacu kigeze kiri. Ariko bizabagora kubona abantu 600 oya, mvuze ko mu mabwiriza harimo ingorane, nanongeyeho ko nzakurikiza uko ubushobozi bwanjye bungana, nkagerageza kugendera kuri abo mabwiriza, hanyuma tukazasangira umusaruro w'ibizava mu murimo buri wese azaba yakoze. Abakora amabwiriza n'amategeko bakoze umurimo wabo, natwe dukore umurimo wacu wo kugerageza kuyagenderaho. Ikindi yabajije ibibazo byinshi, nizeye ko yabonye umwanya wo gufata calculatrice bamenye imyaka 120 twavuga yuko kuva abakoloni bakwinjira muri Afurika bakagera mu Rwanda, ikintu batangiye nyine ni ukwambura abaturage ubutegetsi bwabo, noneho tukaba dushobora gutangira kubwisubiza. Ntabwo bigoye kubyumva, ni urugendo tuzakora rugenda kungana n'urwo tumaze gukora twamburwa ubutegetsi bwacu. ni muhe mwaka? Ariko nabwiye ko mufite calculatrice, kandi tuzi twese ko abakoloni binjiye mu 1896 kubwa rwabo. Kuri conference ya Berlin. Conference ya Berlin yanabaye imyaka 2 nyuma y'uko bageze mu gihugu, ariko nyine ni muri ibyo bihe. Ni muri ibyo bihe. Donc twese tubyemerana, aho na bamwe biga amateka y'u Rwanda dusanga ko ubukoloni bwagize uruhare rukomeye cyane mu nzira mbi tumaze kugenda. Ku ibyiza byakozwe n'iyi leta ntabwo ari ngombwa, navuze ko simbihakana rwose,
n'ibyo byose wavuze byagira inka bya umutekano byose na za politike zo guhuza ubutaka, ibyo byose wavuze nibyo. Twebwe ariko ubu turiho turashingira ku minsi iri imbere duhereye ku kuntu abaturage babayeho ubu ngubu. Mbese ubukene bwararandutse burundu. Ese gusangira ubukungu by'u Rwanda koko bigeze ku cyiciro gishimishije? Iyo nsanga aho biriho bigana ntacyo bitwaye, nabireka bigakomeza bikagenda, simba nariyamamaje, kubera yuko nanjye narabishimaga cyane. Ariko naravuze nti inzira biriho bigana, nkurikije ubusesenguzi bwanjye n'abo tuganira n'ibiki byose, iyo nzira irasaba ko habaho undi mutwe w'abakora politiki kugira ngo babuze yuko byaza twazata umurongo. ariko ugakira aho ngaho birasa nkaho mutemera imibare wenda itangaza ugaragaza uko ibintu byateye imbere mu gihugu wenda mu bukungu, uko batangaza uburyo bugenda buzamuka buri mwaka n'umutekano. Birasa naho mutemera imibare igaragaza uburyo ibyo bintu bigenda bitera imbere. Ni kugeka jewe ndabyemera kugeza kuri uno munota, ariko nta kintu na gito kinyemeza ko ejo bidashobora kuba nabi. Byonyine natanze urugero uvuga niba kuri uno munota ubukungu bw'u Rwanda bushingiye kuri 48 kuri za serivisi, kuvuga imirimo ikorerwa mu mujyi. Noneho iyo 48 ikaba ari imirimo itunze abantu batarenze 15%. Abandi 48 abandi basigaye 85%, ubukungu binjiza mu gihugu bushingiye ku buhinzi buri munsi ya 30%. Ndetse ko nyuma yo gutangaza iyo mibare, Minisitiri w'Ubukungu hashize nk'ibyumweru nka 2 bariho baratutangariza babitubwira ko umusaruro w'ubuhinzi uri kuzamuka. Rimwe na rimwe nk'ako kanya nyuma y'ibyumweru nka bingahe umusaruro w'ubuhinzi wazamutse, kandi ari turi mu gihe cyangwa turi mu gihe cy'imvura, ku buryo igihe imibare ntacyo nyivugaho. Mpangayikishijwe nuko mu minsi iri imbere imishinga yose yinjiza amafaranga mu gihugu tukaba tumaze kuba bakire idakenesha abakene mu minsi iri imbere. Hari amavugurura muzasoma, tuvuge nk'ibigurishwa ry'ibibanza, igurishwa iyubakwa ry'amazu hirya no hino, ayubakwa ku butaka buhingwa. Hari ingamba mvuga nti nje nzasaba guhagarika kugurisha ibibanza igihe cy'imyaka myinshi. Abantu bashaka kubaka bubake ku bibanza bisanzwe, kuko kuryoherwa n'ubunini bw'inzu n'urugo rwiza n'ibiki byose, tukibagirwa ko ubuso abanyarwanda batuyeho bubatseho amazu yabo buriho buragenda buruta ubuso tugomba guhingamo. Abantu rero ni bubake, ushaka kubaka inzu uri mu mujyi wa Kigali naze yumvikane n'undi ufite inzu, aho kugurisha ikibanza kiri munsi y'urugo amugurire hejuru ye. Bashyire hamwe bubake inzu ifite etaje ebyiri, bashyire hamwe ari batatu bubake enye, aho kugira ngo igihugu cyose cyuzuzwe. No kuvuga ko iyo tubona ibintu uko bimeze ukunguku tukavuga ngo ubukungu, ni ngombwa ko habaho n'undi murongo wa politike wibaza ubwo bwoko bw'ubukungu buratuganisha he. Noneho ku kibazo cyo kunenga ubuhunzi, mwavuze ngo abashyizeho minisiteri bishinzwe. Jewe iyo minisiteri niyo nzaheraho muraho, shyireho minisiteri ishinzwe abanyarwanda baba mu mahanga. Hagira ibintu byinshi bihinduka bituma abanyarwanda aho bari hose mu isi hose batumva ko hari abantu babari inyuma babinginga ngo baze batahe, ahubwo byumvikane yuko hari minisiteri y'ububanyi n'amahanga n'abanyarwanda baba mu mahanga ibemera yuko ari abanyarwanda bari mu mibare y'u Rwanda y'abanyarwanda, nta bafite ubwisanzure buhagije bungana n'ubwo bari mu gihugu. Ni ukuvuga ko
ntabwo iriya minisiteri iriya minisiteri yagize akamaro mu gihe cyayo. Nzashyiraho iye yitwa Minisiteri y'ububanyi n'amahanga n'abanyarwanda bo mu mahanga, ni ukuvuga ko icyo dukeneye yenda ibiza bishobora kuzajya bikaba ishami ry'indi minisiteri yenda y'imibereho myiza y'abaturage, ariko ntabwo biri mu byo twakomeza kuvuga ngo turabikuza mu minsi iri imbere. aho ngaho iki kibazo kifunze leta y'u Rwanda binyuze muri ya minisiteri yafashe ingamba zo gushishikariza abari hanze gutambuka n'amakuru y'abatashye ngira ngo muranayakurikirana, ntawe ugaragaza ikibazo yahuye nacyo. Wenda ahubwo mwebwe muzakoresha izihe ngamba? Ese mubona ubundi n'iki mubona gituma badataha mwebwe ababikurikirana? Igituma badataha nyine ni uko badashaka kubisabwa, ahubwo ni uko bagomba kwiyumva ko u Rwanda rubarimo bagataha ku bushake bwabo. Noneho ni ukuvuga iki, bimwe mu bintu, hari umwe mu bana bato njyewe nibarije uwi Brazzaville mutoya wavutse muri 1994, ese uko utega ugutwi mu baturage mu bana wumva ari iki kintu gituma abantu musa n'abadashaka nuko n'umuntu anavuga n'u Rwanda. Umwana w'imyaka 23 wavutse muri 1994 yaravuze, zibuka niba iyo message ntarayisibye, yarambwiye ngo barakabya kurata ibintu byiza, tugira ubwoba yuko ngo ari muri paradizo. Donc ni ukuvuga yuko hari abantu nukubareka ahubwo tukabarekera ubwisanzure bwabo, tukiga uburyo bwo kutabinginga, ahubwo tukabumva ibyo bo bashaka, kuko n'u Rwanda barufiteho uburenganzira. Ni bwa butegetsi bw'abaturage ndo mvuga ko decentralisation, iyo mvuga ni mu rwego rw'ibanze hari amahindura agomba kuba. Nibyo bivuga nyine ko abaturage bafite ijambo, n'impunzi zifite ijambo, niyo baba bafite intwaro si ngombwa kurwana nabo, sinifuza ko abanyarwanda barwana. Donc nuvuga ko inzira zose abantu bari hanze baba bafite uburyo bwo kuvuga ibibazo byabo, agomba kubivuga bumva yuko turi ibihe biriho bigenda bihinduka. Nyakubahwa, hari akabazo ndashaka gutanga tutagarutse. Batubwiye ko ngo ushaka ko ikibazo cy'amasambu kuko yakubajije twasubira inyuma imyaka 120. Twabajije nuko ubaye president ko wahindura ibintu noneho tugasubira mu masambu umuntu yari afite iriya 120 ans. Oya, abaturage nabyo ni bijyana n'ubutegetsi na demokarasi. Niyo abaturage niho natanze urugero uvuga ko dufite urugendo rurerure. Dusubiremo gatoya. Natanze urugero mvuga yuko isomo kwiga demokarasi no kongera kwiyobora tuzagenda urugendo ruhanye n'ururerure tuvuyemo kugira ngo abaturage bazongere bisubize ubuyobozi. Ni igishushanyo mbonera cyo kwibaza urugendo dufite tugomba kugenda, ariko si ngombwa ko dukoresha imyaka 120 kugira ngo twongere twiyoboremo. Tukiri aho ngaho kuri icyo cy'ubuhunzi, ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi bwashyizeho gahunda za come and see, go and tell, ngwino urebe ugenda ubabwira. Izo gahunda zose bagenda bavuga ko zitanga umusaruro. Mwe mubona bidahagije, murabona byakorwa bite? Umusaruro byatanze byarawutanze kugezaho ikibazo aho kikiri noneho ntabwo ari ikibazo cyo kumva ushaka gutaha mu Rwanda ngo ugereranye n'imibereho myiza. Ikibazo ni uko kuba impunzi nyinshi zikiriho, ikibazo kiragenda gihinduka politiki. Ni ukuvuga yuko abenshi bategereje kumva igihugu cy'u Rwanda cyarabaye demokarasi nk'uko babitekereza. Sivuga yuko uko bayumva ariko nifuza kwiba uko babyumva nabi. Hari ahantu henshi bashingira hadashinga, ariko
abenshi bakiri impunzi muri iki gihe n'abayijyamo muri iki gihe bose bumva yuko kugaruka mu gihugu cyabo ari uko ubuyobozi buhindutse, ntabwo ari uko uzubabwira ngo mu Rwanda turakize, hari isuku, tumeze neza. Niho bigo bigenda bigana. Niyo mpamvu mbere y'uko bijya kure tugomba kubatangira hakiri kare, tukabumvisha ko ikibazo cya demokarasi kitakiri ikibazo kuri bo. Ni muri urwo buryo mvuga ko nyine ibintu bigenda bihinduka. bavuze ko ubusatirizi atanga ufite bwasenya defense defense cyangwa ufite ndakeka ko bwagira icyo buhindura. yewe urakoze cyane. Ariko isobanura kuko niho ruzengiye. Urakoze. Hariho iyo abantu bakora amakipe murabizi ko batemewe buri wese yoruganiza ikipe uko ashaka. Hari abashyira abantu imbere, hari abashyira batandatu imbere, hari n'abashyira babiri imbere, kandi ikipe igatsinda buri gihe. Jewe uburyo nsatira FPR ntabwo nyisenya, kuko ahubwo nisaba yuko itaba umukinnyi wenyine mu kibuga, izimenye ko mu minsi iri imbere ishobora gukinana n'abandi baganira ibibazo by'u Rwanda. Si ngombwa ko nyisatira nyisenya. Niyo mpamvu icyo wifuza genda no kugira ngo nerekane ko mfite ingufu zirengeje. FPR byonyine niba nyereka nyine aho intege nke zayo ziri, ese hari gusatira kureza uko nguko, ukavuga ibyiza ubona uko ikora, ukayereka ahantu nawe ushobora guca ugateramo iki kibazo. Ushobora no gukoresha penalty yenda ugatsinda, ariko nukoresha gusenya abamo fair play mu mukino nta gusenya ngombwa. Mwabyutse ubishubije mukora mu mukino. Oya, washubije. Watubwira bimwe mu byo FPR ifiteho intege nke ukabutusobanurira. Ibyo FPR ifiteho intege nke abantu mwese muzi imibereho, ubuzima uko bubayeho bwose buba bugomba kwivuga. N'inzoka igeraho ikagera igakuraho umwirure igahinduka. Ntabwo ari ibintu tugomba guhisha ko twese abanyarwanda twatoye guhindura itegeko nshinga. Hari ibintu byinshi byahindutse mu itegeko nshinga, ariko abantu benshi bakeka ko ryatorewe kongera manda y'umukuru w'igihugu. Hari ibintu byinshi byahindutse mu itegeko nshinga, ni ukuvuga ko byari ngombwa yuko iryo tegeko nshinga rivugururwa. Ni ukuvuga yuko icyo kintu cy'umukuru w'igihugu ntabwo baravuga ijambo rya nyuma, mujye mubimenya. Niyo mpamvu ntacyo bitwaye kubishyira muri zimwe mu ntege nke za FPR, kuko kugira umuntu umwe ushoboye uri mu ikipe ntibihagije. Ni byiza kugira benshi, ariko mu minsi iri imbere amashyaka anyuranye n'abakora politiki banyuranye nibabona urubuga, iriya ngingo jewe mu ngingo zonyine nanenze ni ya 59. 59 ni ingingo ivuga ko amashyaka yose agomba guhurira muri forumu. Ubundi hari icyiza cyo guhuza abantu iyo mufite icyo muhuriyeho mugakora umushinga umwe. Ariko hari n'ubundi buryo abantu bafite ubundi buryo babona bashobora kuzamura ibitekerezo bakabyiga, n'abari mu murongo umwe na FPR nabo bakabizamura bakabyiga, noneho bakabiganirira mu nama y'igihugu y'abadepite cyangwa mu nama zishinga amategeko n'izindi nama. Ariko bikagaragaza ko abantu bagize ubwisanzure mu kubaka igihugu cyabo mu buryo bunyuranye. Si izo zonyine, ni ukuvuga ko rero niyo zaba izo ngizo zaba ari intege nke, ariko babishatse bakavuga bati reka dukorane n'abandi bantu bafite ukuntu babona ibintu. Natanze umurongo
batagomba kurenga kandi bumvikana ko bitagomba kugana mu gusenya igihugu, icyo gihe byaba bitangiye kugenda neza. ndabaza we twari numvise biragaragara ko FPR ntacyo irenga urebye uko wavuze. Ndibaza ntabwo kwifatanya nayo ahubwo mu kongera imbaraga. Ikindi mbaza, hari ibyo wavuze gucyura impunzi, imirongo wagaragaje hari bivuga ngo umuntu bakugira nk'icyizere bakaguha umwanya wenda wo kuba minisitiri ushinzwe gucyura impunzi, ngo ikibazo hari wagikemura burundu, bagikemura mu myaka ingahe ku buryo impunzi ziri hanze y'u Rwanda zaba zije mu Rwanda? ubundi nkuko nababwira ko ikibazo cy'impunzi kitakiri mu rwego rw'ababuze ibiryo, rw'abifuza kubaho neza. Ushobora kuratira ubwira ngo mu Rwanda hari amajyambere, ngwino utahe uragira amajyambere kurushaho, ntabwo bikiri ku rwego. Abanyarwanda b'impunzi benshi bari hanze bafite imitungo itubutse n'ubuzima bwiza. Abenshi hari bake bakiri muri Zaire bafashwe bunyago n'abari bafite intwaro. Ariko niba ugiye uganira n'abanyarwanda bitwa impunzi, ubemera ko nabo bafite ubuzima babayeho, ukabasaba. Njyewe ndetse hari mu bijyanye no gutsura ubukungu bw'ibijyanwa hanze, nifuza ko n'umurimo w'abanyarwanda n'abanyarwanda bajya gukora hanze, kujya hanze kw'abanyarwanda, kugira ngo ibyo bigire agaciro ko abantu bajya hanze bifite inyungu byinjiza mu gihugu, nuko n'abari hanze ubwabo bakwiyumva ko biyunze ubumwe n'abari mu gihugu. No kuvuga ko politike y'ubukungu ibe iyo abanyarwanda bari imbere n'abari hanze buyumve ko ari igihugu kimwe, hanyuma hajyaho inzego nyinshi cyane zo kubafungurira amarembo. Sinzi niba nashoboye nari mu majeri ikindi FPR no gusa nta kintu cyo kuri nkibaza ati ufatanyije nayo ahubwo izo mbaraga ko nawe wavuze iki kugira umuntu umwe mu ikipe yari ushoboye ntabwo ari byiza, nawe wiyunze nayo ufatanyije nayo ukagenda ukaba nawe undi muntu ushoboye mu ikipe ari ikibazo. none se urakeka ko bafashe uyu mushinga wo kwiyamamaza, amatora akagenda neza, abaturage bikabageraho bagatangaho ibitekerezo, hari ukundi kwifatanya birenze uko? Niyo mpamvu nifuza mvuga ni muri Afurika ubuyobozi buba buriho mu minota 10 turaba turangije, haraba ari saa 11. Ikibazo cyo muri Afurika, abaturage twifuza impinduka, twemere kandi twumvikane n'abategetsi baba bariho, kubera yuko abategetsi bariho badashatse ko impinduka zibaho, ntaho twaba tugana. Niyo mpamvu dufashe urugero nko mu gihugu duturanye, babizi ko umuyobozi wa hariya muri Kongo yabonye guhindura itegeko nshinga bidakunze, ahitamo kutirirwa akoresha amatora, none arakicaye mu ntebe y'ubuyobozi. Nuba ko ubuyobozi buriho igihe buhaye urubuga abanyapolitiki batavuga rumwe n'ubwo buyobozi, ni bumwe mu buryo nyabwo bukwiriye twavuga ngo abantu barafatanyije. Sinzi ukundi buryo wanyifuriza gufatanya nabo, kuko hari benshi bajyayo. Nanjye ubwanjye nabaha ubuhamya, nyiza mu Rwanda gushinga kampani, abantu benshi bakomeje kumbwira bambwira bati urakorera ubusa nutajya muri FPR ntuzungu. Hagana ko se abakiriya bazaza bambaze ishyaka ndimo mbere yuko bangurira, ndakomeza ndahanyanyaza, ntaho ndagera. Ariko urumva ko ibyo bitekerezo iragera, ariko se nzakora ubushakashatsi niba koko umuntu kugira ngo yunguke ari uko agomba kujya ibyo ari byo byose. Niba umuntu, hari benshi batavuga rumwe na FPR, niba demokarasi hawe intebe ku buryo bwa politike ntibigire ingaruka, ndakeka ko
n'indi mishinga yose ishobora kugenda neza, naho politiki ihurira n'ubuzima busanzwe bw'abaturage. Mu bibazo byawe kihe amakuru porofesiyoneri uriya musanzu Ah, watanze umusanzu. mu gihugu nk'umuntu w'inararibonye mu itangazamakuru barigize. murakoze. Hari n'iyi article nigeze kwandika kuri ibyo ngibyo. Musabwa gutanga umusanzu wo kubaka igihugu nk'abanyarwanda, ariko umusanzu w'imena uzasabwa nk'umunyamakuru nanjye ubwanjye ni ugukora itangazamakuru ry'umwuga, ni ugutanga inkuru. Ntabwo muri abubatsi ahubwo mugenzura abubatsi. Ushobora kuba umbaza ikibazo kugira ngo usubize mu rwego rw'uko mukora itangazamakuru. Uko mukora itangazamakuru muri abanyamakuru, uburyo bwo gusubiza icyo kibazo ntitwagisubiza kimwe, kubera yuko uburyo babasaba kubaka igihugu n'ejo bundi mu itangazo natanze naravuze uburyo bwose babasaba kubaka igihugu ntibuzigere bubambura ibyo mwize gukora umwuga w'itangazamakuru, ntibizigere bibambura ubwigenge n'ubwisanzure bugenga umurimo w'itangazamakuru. Mwa banyamakuru ntabwo musabwe kubaka igihugu nk'uko minisitiri yubaka igihugu, kuko ni executive ari executor. Ntabwo musabwe kubaka igihugu nk'uko umucamanza n'umupolisi bubaka igihugu, bo bafite urwego rwabo. Kuba byonyine rero ngerageza buri gihe gukoresha ubwisanzure bw'umunyamakuru ushoboye gutanga urwo rugero. Ese ko urwo rugero ntirwaba ruhagije mu kubaka igihugu? Bityo abasenya mukabatangaza, abubaka mukabatangaza. Ndumva icyo ngicyo nicyo musaba. ndabona na tutaresha nanjye ni kimwe mbaza, hari ibyo mwavuze ibyo mwakoze, ariko mubona abakozi kimwe cyera no kuvuga yagaragaza amagambo runaka ntabwo biba bijyanye n'ubushobozi. Ndibaza kuyobora umubare byose ni ikintu cyoroshye, n'ibiciro umuntu afite undi ukamutekereza. Rero ndibaza mwebwe mubona ko ubwanyu nkawe bwana Mpayimana ufite ubushobozi buhagije bwo kuyobora u Rwanda, uhereye ku mateka y'u Rwanda, uhereye uburyo u Rwanda barimo kugera, ufite ubushobozi buhagije bwo kuyobora byose, aho wahereye ukiga ukavuga uti nayoboye aha n'aha mu Rwanda, nayoboye aha n'aha, wabonye ko ufite ubushobozi aha n'aha, abanyarwanda ubushobozi muri kubakomora hehe bwo kuyobora igihugu. Murakoze. Yenda reka ndangirize kuri kino kibazo cyambazaga nakoze iki ku rwego rw'itangazamakuru mu kubaka. Ngiye kubaha urugero, tuvuge nko ku byerekeye uburyo itangazamakuru ry'isi n'abanyamahanga bareba u Rwanda, barureba mu kirori cy'ibyo ubukoloni bwadushyizemo. Njyewe ubwanjye nigeze gufata inyandiko nandikira abanyamakuru mpuzamahanga babwira ko uburyo bareba u Rwanda ari mu maso yabo atari ku Rwanda twubatse. Umuryango w'Abanyarwanda ufite uko wubatse, bo uko babibona bareba uko abakoloni barurebye. Nongera none kwandika inyandiko nandikira perezida w'Ubufaransa ndamubwira nti uko mbona uruhare rw'Ubufaransa bivugwa muri jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda rurenze, ndetse no kuvuga rurenze ndetse ruvugwa kugeza ubu, kubera ko byonyine uretse n'abazize jenoside mu Rwanda, gusenyuka k'u Rwanda byonyine narabwiye nabyo mubifitemo uruhare, kubera yuko bashinze zone turquoise, habaye ibintu byinshi cyane, harimo no gusenya u Rwanda. Nagira ngo babwire ko banshubije kuri iyo baruwa, bambwira uburyo bakora politike yabo. Babwiye yuko njya nandikira bamwe mu bategetsi ba hano mu Rwanda ntibirirwe banansubiza. Ntabwo bazi ko uwo musanzu urenze
gutanga urugero yuko umuntu ashobora kwandika inyandiko agatanga ibitekerezo by'uko abibona. Ejo nkazasaba yuko abategetsi bagiye banagerageza no gusubiza n'ababandikiye. Nkaba rero ubushobozi babwije ukuri ko mushatse mwangirira icyizere nta murumuna wanyu cyangwa mukuru wanyu, mwaba muri ababyeyi mukangirira icyizere nk'uko umubyeyi agirira icyizere umwana we, akavuga ati uyu mwana uko namureze ndabona ashobora kuzangeza kure, akemera akakurihira minerivare. Ibyo abikora nta n'ibindi bikorwa byinshi urabimwereka. Niyo mpamvu aho mutakwiye kugira impungenge. Nkaba mbashimiye kuba mwitabiriye, hanyuma dukomeze guhera kuwa gatanu w'icyumweru gitaha muzatangarizwa aho umukandida wigenga cyangwa se abakandida bigenga bazasinyishiriza muri buri karere, hanyuma raporo muzajya muzibona buri munsi uko ibintu bigenda. Murakoze.